ese mukobwa ubwo warahiwe ahubwo mbere banze mbaze amakuru yanjye na Richard uzi ko wagiye ndi uruhinja uri kubaza urirukanswa n'iki akubanza amaze gukoroka ndakoze amakuru ari Richard nk'iki cyago kandi nyamanda guha amahirwe yo kunyitwaraho neza iminsi imbere ndandi umukire so ubwiza ukuri itana amafaranga yawe ntayo nkeneye byibuze basi ngiye ikintu kimwe nagusaba tekereza ko ejo uzaba mama w'ejo hazaza Sandra tekereza ejo hawe hazaza n'abana bawe uzabyara Sandra niki njye ntatekereza ku bana banjye natekereza kuri niyo mpamvu ntagomba guheba Richard ngomba gushaka umugabo w'iki kugira ngo abana banjye babeho neza come on esitana byibuze n'umunsi n'umwe wabuze igihe watekereza nk'umuntu mukuru ku buryo wakitwara neza ndi umwana ndatekereza nk'abana ibi bintu uri kwigira bizakugaruka kandi uzabona ingaruka zabyo nta ngaruka nazo Sandra come on waretse tangiye ibintu bakubwira sibyo mbikubwira nk'umuvandimwe w'inshuti yawe uri kumva uriruka kuri Richard uri kumwirukira ibintu uri kumwirukira ibiki n'ibiki ntabwo azakubera umugabo ntabwo azakubera papa w'abana bawe iki kintu kiri gutuma wirukanga inyuma ya Richard buri nawe waraye none afite ikihe kibazo wowe mpa akanya we gatoya nkwereke makanya kimwe cyo nakubwira ugomba kuzirikana umutima wawe nuko ibintu biri gukora bizakugaruka kandi mu gihe gitoya nta ngaruka nazo igihe Richard tugomba gukundana come on Sandra none nizere kunzaniye amakuru mazima sibyo turakazi ni kenshi ngo barugire bavuga yambwire nsigare byibuze ndiko yatekerezaho twaza kubona nimugoroba tuganire sibyo bose se ngite byiza bose nta kuntu ntaganiye na Josiane ko nasanze nabindi gahunda gufite avugishwa birebire pe yakubwiye ko nta kindi kintu akeneye nta kineye kumbabarira that's kabisa ahari wasanga kuko ndi umugabo w'ikigwari ndi umugabo udafite icyo ashoboye udakwiye imbabazi ariko ntabwo nari ko Josiane yamara ibintu nk'ibi ngibi mu by'ukuri Josiane arabizi ko ari umukobwa wenyine nkunda ushobora no kwitangira n'urupfu rwazo arabizi ndabizi ko abizi ariko sinibaza impamvu ari kunkorera ibintu nk'ibi ngibi yego ko yumva birakwiye banza ubabare wumva ukuntu abantu bakwizeraga natwe twababaye ukimara kudutenguha mbabarire ko nta kintu nakoze ku rukundo rwawe na Josiane ariko nagerageje uko nshoboye pe ntiwirenganye sibyo ntiwirenganye uko biri kose kuva gerageza nakubwira ko nta jasha ikeneye hagati yanjye nawe ntabwo utari wagize ubwo nyine Imana burya ngihereza umuntu umusaraba ibona yabasha kwikorera Imana nyine iri kubona ari umusaraba wanjye nta kibazo wikwirenganya n'ubwo ibyo bintu mwiriye nta kibazo okay boss rero nsubire mu kazi ubwo turi kumwe nimugoroba yayigira mu kazi ka nawe Hi. Sheri, how are you? Nakuzaniye ka gift. Kugira ngo nakusaba imbabazi. I'm sorry. Ntabwo ejo nakabaye narakusobanuye ijwi bigeze hariya. Ariko wenda wasanga ari ukubera ko hari zimwe mu nshingano ari kuzuza umuntu umugabane mu rugo. ariko ngira ngo same boss babaye taza kubikosora sibyo please and please maritse wanyumvishe ako se Richard yes ubu nta n'isoni ugira kwiyambika uruhu rw'intama uri ikirura Shelly please ikosa rimwe nakoze cyangwa misunderstanding imwe yabaye hagati yanjye nawe
iri gutuma uvuga amagambo meza gutyo iri gutuma umukanya kuri ibintu byiza ngaha basi reka mubaze ikibazo kimwe kandi musubize nibura wigize unkunda aho na rimwe mu buzima bwawe niyo yaba umunota umwe Jojo please niwe mugore wenyine mu buzima nakunze kandi nagukunda kugeza ukwiza ry'ubuzima bwawe. It's okay. Yeah, nta kibazo. nta n'isoni. Ikirangirira mu bita. Kuri buri kimwe cyose ariko kintu tumwishima akaba nubwo bikumbaza. It's okay. Babarira please. Ibra ese ko mu minsi nsigamo ntazi ukuntu umeze shamba mbona rwose umeze nk'umuntu utameze neza byagenze gute? aha komeze neza ra uzi ko mu bihe byose nabaye neza ari ubu ngubu umeze neza ahubwo Ibra reka kwirugombeshya rega kitagenda neza rega ubundi ikibazo mfite ntabwo kiri kure ya Tanasha na boss rega ese uravuga bya nibyo kwa boss yarafashe Tanasha ku ngufu kandi ari we yakundaga cyane uyu munsi ni nabyo bikinshengura umutima mwana kubona umuntu araho yarakoze biriya bintu kwera shaye wana ndabyumva kabisa ndabyumva buriya iyo hemukiye n'umuntu yizeraga birababaza cyane uriya mugabo nanjye yarantunguye kunigeraga inyangamugayo gusa kumbe nibiriya bye mwana ndabizi mwana ikintu kinshengura umutima nuko wasanga Tanasha atari nawe yahohoteye gusa akahari abandi ahubwo akaba ari bwo ari Tanasha watinyutse wakaza akabimbwira kandi akaba ari abandi benshi ashobora kuba yarahohoteye muri company mwana rero uriya mukobwa ntuzamutenga habe na gato utazatuma yiyumva nk'uko yiyumvishe boss amaze kumuhemukira bingana kuriya oya mwana ibyo byiguhangayikisha mwana jyewe nzakora buri kintu cyose ku buryo Natasha atabirenganiramo na Jose atazigera abaho ababaye kubera boss wacu mana ndi mu gasiporo rero reka nkomeze nikorera agasiporo ubwo turi kumwe sawa Mana mfasha rwose muri ibi bibazo ndimo pe ese mana ni ukubera iki njye buri gihe mana reba ubuzima nakuriyemo umpe basi urwo rwiza mana ndakwinginze mfasha pe Tanasha bite byawe nuko dutinyuka ukaza ukankoraho ndavuze guco cyangwa naharagira vava sohoka byuzanye byose nabyo nyine kura sohoka ujya hanze ubura n'abakobwa mwiza yifuzwa n'abagabo benshi si wamaze
Numva ko wifuzwa n'abagabo benshi katari bose. Njye ntabwo ndi muri abagabo benshi bakwifuza, ubwo ndi mu bagabo bake batifuza no kubona mu maso yanjye. Please jya hanze ndakwiyama. Kuki utumva? Ushaka kuzankoresha amakosa? bose Reka nkubwizwe Imana. Kuba harabyarabaye by mistake nari nkakorana imibonano mpuzabitsina nawe ntabwo bivuze ngo njye nawe tuzakururana mpaka. Please. Mfite umugore nta wundi mugore nifuza. ntabwo ndi umukobwa mu gutatanya wonyanga please Tanasha boss Tanasha wandaya, please go out. Tuzokira muri brand none hanga gira vavu. Out. Reka ninde muntu wamunye kazagenda mubwire ko ntari. bite bose bimeze bite? Nawe usoko kujya hanze nta muntu n'umwe numva nyine yanga muri brand. Please genda jya hanze. si impamvu y'ibi byose ni iyihe? Ni Josiane still? Bose Ibra rero. Sometimes n'igihe numva nataye umutwe. ese ntabwo uri kubona ko uri kwica akazi uri no kwicisha amazi mu bakozi? Wafashe ikiruhuko ukajya mu rugo ukabanza ukaruhuka, wazamera neza ukazagaruka mu kazi. Ibra urabizi ko mwizera, sibyo? Kandi mufata n'umuvandimwe wawe. Bose Ni kuruhuka ko bimeze kose. Ibiro byose uzakurikirana ukomeze ubishyire ku murongo. nta kibazo Uzaza bose. kuvuga ngo nyine wavugisha. Bose ibintu byose uzasanga ari byiza kabisa, nta kibazo. Mugabo sha wakubona ugenda yagira ngo uri umugabo. Uburyarya ugendana gusa wambeshye, burya ubu ntiwambeshye. Genda.